Alright, nkuko twabivugaga rero mu kanya karigashize twagarutse Jacobine dise tugarukana nyine no mutumirwa uyu munsi. Abatumirwa uyu munsi ntabwo dutinda turatangira wenda batwibwira amazina tabakora akazi kose. Yeah, amazina ni Nix, the Rwandan artist. Rwandan artist urashushanya se bro? No, ndaririmba niyo mpamvu mbona n'ibikoresho biri hano. Yaba artiste nyine harimo categories ariko ngende umu artist w'umusinga nandika indirimbo ndetse nkanaririmba mba ni kumwe n'umugitariste wanjye bo nkura na cover sometimes nsubiramo indirimbo z'abandi ya zo hanze zo mu Rwanda n'izanjye. Guitarist bakwita nde bro? Teobari ubu ni Teo. Abatipe ntabwo bakemera amazina yabo uzango mutipe rwose yahise ashyiraho nyine ka Teo ugasanga ariko kafashe ubazita ngo Teo Teo umeze fresh imirya yinanga irakora irakora fresh eba mubabare kugira ngo tudatindira abakunzi ba The Play duhite dutangira nyine ibyo bintu tubikore neza cyane. Como manuku domo papa papa umugore w'abana bane nzinduka kare kare kora kazi kose ngo ndebe ku rugo rwacu rwakomera mu gihe umutavu wanjye we abayibereye mu gikungu n'abandi bakore weekend yigeze ansiga mu rugo abana barira ucurambaza mamo ya mama wikata isubireho utarusenya oya mwana w'amawukwe gabanya utarusenya katira mama stopa katira mama stopa katira mama stopa katira mama stopa munama y'umuryango iheruka data bukwe yarakwihanije bikomeye twemeranywa ko ugomba kugabanya umwanya uha filimi na watsapu kandi ukanamenya ko uburiri bw'abana no kwita ku mugabo ari inshingano zawe weekend yigeze ansiga mu rugo abana barira ucurambaza mamo ya mama wikabya isubireho utarusenya uyu mwana w'amawukwe gabanya utarusenya katira mama stopa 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 oh yeah yame. Ah, ni indirimbo nziza irimo message. Iyi ndirimbo igitekerezo cyaje gute umugore nyine byakubaye ibyo bintu cyangwa abantu benshi cyane bakunda kubimbaza se ngo ufite umugore kuvuga ngo uri umugabo ufite umugore w'abana batatu ariko ndi ingaragu nanditse story giste nkurikije ibiriho n'ibyo mbona ko abantu bitwara abamama nabize kuba mama ariko hari n'abapapa bashobora kwitwara ko byaje gute byatangiye gute hari umuntu wabibonye w'inshuti yawe cyangwa byarizanye ariko nabanje kureba cyane cyane imyitwarire y'abantu iki gihe murabizi nk'ubu ngubu gusohoka ni sawa ni fresh ariko urabizi ko hari abantu batandukiye agasohoka cyane akenjoyinga cyane akibagirwa abana akibagirwa umuryango nicyo nashatse kwandika. Ubutumwa bwiza noneho kugira ngo iminota tutaza kugongana nayo uduhe indi ya kava
Agakava. Agakava vuga ngo cyakora cyo nagiye ndayiri. Yeah, ndakora agakava, ndakora hilo ya Enric Iglesias. Ariko n'indi ndirimbo cyangwa mfite ya trap. Nayo turaza kuyishyiraho gatoya. Bite bibi direct rekomeza nta kibazo. Reka duhere kuri trap. Yeah. Okay. Ya n'indirimbo yitwa 2020. Ni ndirimbo nshyashya ngira ngo imaze cyumweru kimwe ni nayo ndi kugenda muri media house nyibwira abantu navuze uburyo umwaka uko abantu bari bakira umwaka siko bawubonye twari tuzi ko tugiye kumera fresh ariko ibintu biza ritanje ya tugiye ne guitarist sha sko Tatagiye ari byishimo buri wese bwira ko agiye kwaka akapfa ibyapa akabona ifungo hashize akanya undeba igitsure buke gato koronira zituruka cyayini cyangwa imipango tuhera mu nzu tuburi pinda slay queen zikibihombo banyiri ibyondo bajya imihari pe ku mwaka we Kurongora twarakatiye gusenga twaraparitse pe ku mwaka we nabajije abasaza ngo ntabwo babisa kandi bati n'ubuhanuzi duhanga amaso ubushakashatsi wenda tumenye iby'iryo banga Big Pemba we ku kagari batumenya sha amasura tuyahisha mu mafia rimwe na rimwe stade kandi daru veni veni we byose byabaye for Veni veni sha, Jose ni fo, chinduri haso yanje, wabaye hasombi yanje. Veni veni urambabaje, veni veni uranshavuje, chinduri haso yanje, Jose ni fo, wabaye hasombi yanje. Abasana badije wabafashe kunda, babura jobu babura umugata, gacara karaka biziko mukanda. Kibutse sefingi bitagikunze byasaga naho dusaba bo twinye twirirwa mu kavumo nta kazi tukanasabwa iposho nta kofi abapapa kamanyinya tukavaho tumenya neza uburyo hebye igikoma amasura tuyahisha mu mafia rimwe na rimwe stade kabi ndaro Big Pemba we ku kagari batumenya sha amasura tuyahisha mu mafia rimwe na rimwe stade kabi ndaro Veni veni we, Jose byabaye for, veni veni sha, Jose ni for, chinduri haso yanje, Jose ni for, wabaye hasombi yanje, Jose ni for, veni veni urambabaje, veni veni uranshavuje, chinduri haso yanje, Jose ni for, wabaye hasombi yanje, Jose ni for. Veni urambabaje se cyangwa urabibonye rero 2020 ni mama yake byatari urayibona ko mzeke fe baramwirukanka urabibonye ngo 2020 ndo kugiye ko umuntu ajya kandi mu munsi wa use bro murabimenyereze kubya rimwe ya kubya rimwe mane twabimenyera na mvuga ngo urumva abasana badije wabafashe kunda babura jobo babura umugata gatara karaka bisiri kumukanda che che kibutse saving bitagikunze byasaga naho dusaba bo twinye twirirwa mu kavumo nta kazi tukanasabwa iposho nta kofi abapapa kamanyinya tukavaho tumenya neza uburyo hebwe igikoma amasura tuyahisha mu mafia rimwe na rimwe stade kabi ndaro bro reka Javanix reka tugushimira ariko udusezera uduhe kakava mu gihe cy'umunota umwe gusa duhite twihuta cyane twakira utumwe bwa uno munsi nawe dukoresemo nyine mu nganzo To dance, if I ask you dance, would you learn? Never looking back. Would you cry if you saw me cry? Would you say? Touch your two lips, boy. Oh, what you like? Oh, please tell me this. Can you die
one who you love. Put me in your arms tonight. Woo! I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stay by you forever. You can take my breath away. Yeah, thank you very much. Yeah. Wow, wow. Yeah. Yeah. Kanaririmba kabisa ya. Wabona natangiye akora R&B bisanzwe akaza gukubitamo bya Afrobeat none ari muri trap. Ya muzatumire kabisa tuzadutwike. Ya icyo navuga cyo nanye ndabashimiye, shimiye BTN uburyo ifasha impano. Ndabashimiye namwe uburyo mwanyakirie. Nabwira abafana banje wenda n'umwanya. Sokwari abandi bari bwakire kurikira Javanix kuri YouTube ni Javanix Music barebira ndirimbo 2020 simbyo ndabizira bafasha ya turi kumwe Instagram ni Javanix official kabisa yani ibyo ngibyo. Alright, reka tugaruke mu kanya twakira uwundi tubanze duherekeze kwanza Javanix gatoya dute twigarukira te wowe uraguma hano abari tayari kabisa aragucurangira cyane imana kabisa arundi ari gufasha ya reka twirebere 2020 dite twigarukira twakiriye undi mwanzi uno munsi ya. Alright, njango urabibona twamaze kwakira undi muntu uno munsi mu contestant uyu munsi rero nawe numwe bawo bakora live music anga afite itsinda rye bagiye gukorana ngirango ibyo murabona ko babyegeranyije harimo inanga ndetse harimo harya bino babyita ngo ikimu kinyarwanda gitari iki ni gitari niko baye gitari tu ni gitari yenga arashaka ngo gutangira weekend bro, meze fresh ariko. Meze fresh ya. Maître d'Odian. Yeah. Ba meze neza. Eh, karibu cyane. Uriye. Itutangira, itutangira na gahunda. Reka tubehere musique umuntu mu katro gaga tugira gute tuganira. Ni kabisa neza twumva ikintu byitwa. Tutangira n'indirimbo yitwa Nzahage. Che. Zamura filme ya piano. Okay. Umunsi ku munsi mukunzi wanje uhorurira urizwa no kwa matariki yo kuzatinda kugera ihurere masheriyo ihurere ma babyo umvuye Kigali naje subiri muda mudogo naje I'm coming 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 girl no guruje ndari rurerure nibizambuza kuzakera zazinduka kare marabenyenyereze kukureba zazinduka kare marabenyenyereze kukureba ehe nzagera kare ikare nzagera zagera ikare zagera zagera eh okay. Umunsi ku munsi mukunzi wanjye uhorurira urizwa no kwa matariki yo kuzatinda kugera ihorere masheriyo ihorere mabebiyo umvuye Kigali naje subiri muda mudogo naje I'm coming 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 girl no guruje ndari rurerure nibizambuza kuzakera zaziruka kare marabenyenyereze kukureba zaziruka kare marabenyenyereze kukureba ehe nzagera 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 ubu ninje nawe tukajyoshya ikirori nyuma y'igihe ndi muri shuguri byanjye nzi munda nkene cyo kunzi n'ukuri hari igihe nicara nkagutekereza ntibukunye shondyamye mu gituza kubona gufite biza nko kubagereza si nkuko kidapiwe ibihe no gutegereza amaherezo y'inzira ni munsi umukobwa nkunda tegura kaga kanzu uri kamara nje nkabarukanzu k'ibyacu ni love mapenzi yetu ni tamu
wigira ikibazo nge ndahari nzahagera I promise you darling Mr. Kiss your lips mwa gaho kupasha nubwo urugendo ari rurerure n'ibizambuza kuzatera nzazinduka kare marabe nyenyerenze kukureba nzazinduka kare marabe nyenyerenze kukureba nzahagera kare ikale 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 nzatera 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 okay iyo ndirimbo yitwa nzatera Don't you need borrow in jail? Need borrow cash. Hey, akandi kari mugiye kutwana kare. Reka tugire n'indirimbo itwa ntawamenya, nayo batangiye bacuranga, kandi tugari ko tuganira none. Ari n'ujye bona metre d'audio. Ntawamenya. Ntawamenya. Kwaki? Je, samba ko twumve. Veneza mwumva ubutumwa burimo Uryana umenya iki minsi bihatse ubyiza n'ibibijya bituriza ntawamenya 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 tubamo nibayigeje kaboya ubyo kunsetsa izuba rikarigurisa niba marira yanje abi bishimo byawe ibishimo byanje bikaba marira yawe bibibutse urukundo n'igishe cya bufi uje mugera Je suis un peu plus de temps.
Kabisa. Ujya wumva bro, ujya wumva igihe umaze gukora umuziki wawe. Umaze kugeza kuri 100% ku ijanisha. Uri kuri kangahe? Ibyo umaze gukora kugeza. Nanditse indirimbo nyinshi. Nanditse indirimbo nyinshi cyane kuko natangiye kwandika umuziki kera. Maze kwandika indirimbo 400 maze kuri 15. Kereka hari izujye ugurisha. Ara abahanzi njya n'indirimbo yiko ntago ntago bakora. Barahitinze kandi njya nanga indirimbo. Genda abo wandikira ko barahitinze. Iri hari indirimbo njya nandika kandi zikabikora. None se bro, we ni harabura ikinyene ngo nawe ibyo bintu nyine bigere. None uwo muhanzi unahitinze. Simese. Juza buri munsi muri de play nicare mu rwo ndikore ikiganiro ngo ndukubise mu metre dodi yange ko nayitiye. Ni mwebwe ubundi greeting kwanjye biri mu biganza bya Jacobine biri mu biganza bya Blaze biri mu biganza by'abandi bantu bose ariko mu gihe nyine ni katse oya none se dodi hari akantu ufite kameze ko nakwita nka titre ufite maître ku izina ryawe iyo maître yavuye he mbo maître ni izina nahawe n'abahanzi bagenzi banjye kubera ibikorwa nyine ariko buriya uko munda wa hano kare naho zindi kwireba ndavuga ko Imana igira neza nasanze ndi umwarimu wa physics and chemistry nsanga ndi umwanditsi w'indirimbo nsanga ndi umuririmbyi nsanga ndi umucuranzi wa piano cyangwa umucuranzi wa guitar Imana yarampaye maître rero urumva nyine byavuye ko nari umurezi nigishaga physics and chemistry biza kuvaho ngo bavuga ati maître monsieur le maître bro reka tugushimire cyane kuri uwo ngoroba ndizera ko ibihangano byose bishya ni karibu hano noneho uyu munsi ngira ngo uragomorewe anytime ufite song cha right ngira ngo maître dotian aracyahari ikikugenza kuri uwo mugoroba ni iki kitubwireho uyu tunacyumvisha abanyarwanda mu rusange uyu munsi ngira ngo nkuko ndi umukozi kandi nkora musique uyu munsi naje kubabwira ko mfite indirimbo cyacyo yitwa akamesaje akamesaje ngira ngo umuntu wese utari wayumva cyangwa se ugiye kumva twicuranga hano ikintu ugiye kuri YouTube channel yanjye ya Maître Dotian wandikemo akamesaje kuri subscribe sharing ubundi dutwike n'ikiga anakubwire niba yikunda baza kumbwira uko babibonye ibikosorwa nabyo mubitubwire kuko ibyiza biri imbere nicyo kintu tugamije kabisa ya nice call katuma tubarimbira akamesaje je I'm missing your body. I'm missing your body. I'm missing your body.
Brisco, Brisco, Brisco. Tujye twemera kapita Todia. Urabishoboye ikintu kigiye gukurikiraho komeza uduhati imizigo bro na wamenya sunajua. Eh na wamenya. Urabivuze kabisa na wamenya. Eh. Kabisa. Abantu mukomeza nyesho mundi mujye muri wacu muzika festival tube tubabona namwe muri gushyaninga ndetse n'umuziki wacu muteze imbere. Bana kubera imana, kubera imana. Kabisa. Reka dushimire abantu bose twabanye kuva ku isaha 12 kugeza iyi saha tubifurize umugoroba mwiza. Twebwe tuba turi kumwe nyine nk'ibisanzwe iteka ryose ya Bless Jacobin and DJ Column the Play Team Trésor Jeff Blazer.